Uramushakira Iyo mikino ntukayinzaneyo nana murucya. Ejo bundi warambwiye ngo sinumujwibura, ariko ubu ngubu nanamukora mu jisho. Oya, njye ariko nava mu nzira, chéri. Umugore n'umugabo se wabagera? Watanga ate? Kagira ngo ni cyagiye, kagira ngo ni cyagiye. Iki ariko? Untunga intoki buri kanya. Mbese Ubundi n'umugabo we. Kuki utunga intoki umuntu? Mba nanakwihoreye, warangiza. Cyangwa hagati bagwane. Murera ni ngombwa ngo amurerere iwanjye? Niko ufite ishyari ryo ufata kurongora. Ntabwo abo bantu babuze, ariko bakora ibyo bintu. None se Chéri, uri kuvuga ibiki? Itwarire rwose. Ceceka aho ngaho. Sibyo, itwarire. Ahubwo ngiye mwumvikane, Ariko uri buriya mufate mu umwana by'ukuri wanyu sinzi ikintu ubona. mugende. Murureka ibintu bivamo. Noneho ubu ngubu nanaberurire yuko Uje mu rugo kangahe Genza ushaka gake. umwana? Genza gake. Ugomba Ukumva kubona umwana wanjye. Iki? Aha. Noneho urebe yuko nanjye None wowe ntabwo uri noneho kubyumva? ubereke yuko Yewe, ntago uyu mugabo niba ari wowe namutumiye, urumva? Ehe. Ubihagarareho. Ibyo ntikazi njye sinamutumiye pe. None Uko yaje gukora waje iki nanjye hano? niko Igihe naje, n'igihe chéri. wabahamagaye, igihe uri gihe Ahubwo kubaza umva icyo kibazo nkubwire. kirangira. Ariko muri nawe rero wagira ngo waranasaze. Oya, Muri ibyo ikibazo kibazo kirangira. Ushaka kunga urugo rwenda guse kumarana ngo Murureka ikibazo kibanze kirangira. kirangira. Turakuzi uburyo uhemba. Burundi rero, ngewe ikintu nshaka mu buzima, Ushaka iki sibyo, se? ni ubwumvikane hagati yabo. Niba mwarabyaranye koko nk'uko mubivuga, muze tugende Namba, uyu mugore n'ubuyobozi arakubesha, na kamera, umugore- bahe umwana wanyu, umwana amushyira mushogoshere kuri Bureze, wa Bureze, mugende mumvane amushyira kuri mu ngo ni uwawe, n'ikindi gihe amushyira no n'undi ku munsi bandi. ku buryo mutazongera Umugore kugira arakubesha. gute. Akusa ubundi Yirirwa ubundi munshingara hejuru ubundi mu reka mwanya nkubaze. wanjye. Ubundi reka nkubaze. Weho ntukanavuge nawe umashaka kuvuga. Eh, Uceceka manze mvuge. Ubu n'umugabo ko urazibya. Uwawe se? Ntabwo uzi ko mugani Kandi wawe ngo babishyurira inzu, Zinguye. ngo barangwa babahahira uzi ko amasitoke, zirunguye ivumbi ku ngo kibuno. babateye amada. Arayishyura. Ngo ntukanavuge. Ntabwo ujya uyishyura, ariko ujya ugenza Umva rata, reka tuve mu bugambo, reka tuve mu bugambo. Ameze neza kabisa. Reka tuve mu bugambo. Ushaka iki? Urumva, cya mbere cyo ndagira ngo nawe uriva yumva, ndagira ngo usobanurire Bureze ninde. Uramushakira Bureze iki se? ni- Bureze uramushakira. Ako se ubundi kuba uvuga uguruka, vuga wemye neza. Bureze ni Sobanura nyine nk'umuntu. Sobanura neza, uravuga ngo Bureze. Kirimo hano ni ugitabye ngiki ngiki. Yera we. Mwana wo mu ijuru we, ni ibi byanzongereje burya, ni ibi ngibi. Nibyo koko, habonetse muganga gakondo uvura amarozi y'ubwoko bwose, gutsirika ndetse no kugaruza ibyibwe. Avura amarozi arimo nk'ibitegano, ibihuhirano, ibigaburano, nyabingi ndetse n'ibindi. Ikindi kandi agakongora inyata. Ushaka kuvugana na muganga gakondo, wamubariza kuri nimero ya telefone ikurikira. Ku magara yawe hakiri kare hatatagutenguha di. Apasi bagiye. Recording. Ese reka nizere ko meze neza, nizere ko muri amahoro mwebwe mudukurikirana umwanya ku wundi. Ndabashimira cyane, ndabashimira cyane uburyo mureba ibintu byacu mugashaka n'ama commentaires y'ibyo mwabibonye. Nta byinshi byo kuvuga, burije, nabibonye. Burije bumaze kwigira mbere ya kamera zacu kumwe n'abantu bashika batatu. Ubwo mwicare tubane nabo, tuganire kuri byinshi, tuganire kuri byinshi. Reka ndareba amajwi mbona na Garifisa Oli, bimeze bite? Uvuze cyane. Gerageze kongera ijwi, mikoro zacu ntabwo zikora neza. Hano ni bike, aho ni byinshi. Kugira ngo bifatane, muzabifatanisha. Tuzabihuza. Wagize Musanzwe kureka mufatana kwibaraguza na wa mugore. byinshi. Nahuje team igizwe n'abantu batatu bafite ikintu kimwe bahuriyeho. Ni igiki bahuriyeho? Umwana. Wanjye? Wawe. Nabyaye. Ni umufite, ni uwaba ahubwo se ni uwaba, ibyo ngibyo biremerwa ko ari uwabo? Njye ntabwo mbizi, bivugisha. Namba imeze gute? Sha, biraho. Huh? Biraho mwana. Umeze neza. Kano kanya njye nifuje kubahuza kuko aho mperukana na Oliver yaravuze, yabwiye uno mugore ngo nako aho mperukana nabo yamubwiye ko akeneye ko azana umugabo nyawe yizera yemera kugira abashe kuba yabaha umwana, akanga kujya mumubangamira. Ariko kugira ngo mwihitemo ubwanyu byaranze. Ese ni ikihe kibazo cyahabaye? Uri kubaza nde? Kubaza abagore Uzajya n'abagabo. Okay. Ngo uzajye- Ndumva nashaka uno munsi kwibaraguza. Ikibazo cyabaye. Eh? Ikibazo kiri he kugira ngo wenda mube mwakifata mukajya gutora umwana kwa Oliver? Cyabaye ku mugore, niwe wanze ko mujyana cyangwa ni wowe wanze ko mujyana? Ejo bundi ntabwo yarankubitiye kuri kamera turi kumwe hano, ntabigusobanuye nyine. Ahubwo ikibazo wowe cyabaye. Nawe bisobanure. Ariko se ndabisobanura gute? Nawe bisobanure, ariko bite byawe? Nawe bisobanure. Aho nibereye. Bisobanure. Niyo mpamvu nabagira hagati ngo mutarwana gusa. Wibereye nk'umwami Batarwana. Batarwana. Kanze mbike telefone muri uku kuko njye ntago Uje kurwana se? Shaka kurwana nawe wewe, nta mbaraga. Icya mbere cyo we wansumbye, ahubwo ndagira ngo ibintu tubinyuze mu mucyo, sibyo? Ngiye mbona umwana wanjye Oliva namuzanye ejo bundi, yarambwiye ngo udahari ntabwo ugomba. Wenda amajwi arahari guhumura. Ntabwo ugomba kugira ute? Cyane. Ntabwo ugomba. Byumvikana. Ntabwo umwana agomba kuboneka Ibintu byumvikana. udahari. Uretse ko wifashe ukagenda ukajya kumufata, kuki batamuguhaye? Okay, naragiyeyo ariko. Wowe se ko waje baramuguhaye? None icyo ushaka ni iki? Icyo ushaka ni Kandi muhari nyine nimwumvikane. Mwamuduhe. Mumbwire wagwani mbaho umwana. Uremera ko uduhe. uremera ko amubaha? Namuzane. Urabyemera wowe? Namuzane. Nyine urabyemera? Ndamuguhana n'umugabo wawe muri kumwe. Ubundi se uriho utinda? Nyine birakunda. Ntabwo byari guhita bikunda. Niko urabyemeye? Mugenda mubahe, muramusinyira ko mumutwaye, hatazagira undi muntu uza kumuteza ingaru. Ndashaka ko gutya mwicaye, uri umwe ni umugore, undi ni umugabo, muze rwose tugende mu rundi, nawe uzane Buja TV. Aho undi mugabo se nazi? Ibyo ntabwo bindeba, kamera irahari. Ori, Umugabo wundi njya arahari. kuzana Wundi uyu uriya ni we mukuru mwana. cyangwa uriya ni we Njya mukuru? Njye kuzana uriya simbizi mwana, uwamurongoye. umugabo ntabwo nari Sinari ndi kumwe mpari. nawe, ntabwo nari ndi kumwe nawe. Ugomba kuba umwana wanjye kuko ari njye waje kumuguhereza. Ubuza Njyewe ku njyenyine. Ubuza kunshingaraza hejuru ngo ukeneye Ako umwana mu ndagushingarazaho agashinga mu giti we, njye mwana habwe njye namwe. Noneho ubu ngubu ndanaberurire yuko biki? Uje mu rugo kangahe ngo Genza ushaka gake. umwana? Genza gake. Ugomba Ukumva? kubona umwana wanjye. Iki? Aha. Urebe yuko nanjye None wowe ntabwo uri Noneho kubyumva. ubereke yuko Yewe, ntago uyu mugabo niwe ari wowe namutumiye, urumva? Ubihagarareho. Ibyo n'akazi njye kawe birakureba. sinamutumiye pe. None Uko yaje gukora waje iki nanjye hano? niko Igihe naje, n'igihe chérie. wabahamagaye, igihe n'igihe ashatse Ahubwo kubaza umva uburyo icyo kibazo nkubwire. kirangira. Ariko muri nawe rero wagira ngo waranasaze. Oya. Muri ibyo wawe Ikibazo tubona. Uri kirangira. gushaka kunga urugo rwenda kumara ngo Muri ureka ikibazo kibanza kirangira kirangira. Turakoze uburyo uhemba. Ikibazo se Urundi ni rero iki? ngewe ikintu nshaka mu buzima, Ushaka iki sibyo? se? Ni ubwumvikane hagati yabo. Niba mwarabyaranye koko nk'uko mubivuga, muze tugende Namba, uyu mugore n'ubuyobozi arakubesha, na kamera, umwana bahe umwana wanyu, umwana amushyira mushogoshore kuri Blaze, mugende wa Blaze, mumvane amushyira kuri umunwa uwawe, n'ikindi gihe amushyira no n'undi ku munsi bandi. ku buryo mutazongera Umugore kugira arakubesha. gute. Gusa Ako se ubundi Yirirwa munshingaraje hejuru ubundi mu reka mwanya nkubaze. wanyu. Ubundi reka nkubaze. Weho ntukanavuge nawe, uma ashaka kuvuga. Uceceka manze mvuge. Ubu n'umugabo ko urazibya. Uwawe se. Ntabwo uzi ko mugani Kandi wawe ngo babishyurira inzu, Zinguye Ya- ngo barangwa Shad. barabahahira Uzi ko amasitoke, zinguye ivumbi ku kibuno. babateye amadara. Arayishyura. Ngo ntukanavuge. Ntabwo ujya uyishyura, ariko ujya ugenza gake. Umva rata, reka tuve mu bugambo, reka tuve mu bugambo. Ameze neza kabisa. Reka tuve mu bugambo. Ushaka iki? Urumva, cya mbere cyo ndagira ngo nawe Oliva yumva, ndagira ngo usobanurire Bureze ninde. Uramushakira Bureze iki se? ni Bureze uramushakira. Ako se ubundi kuba uvuga uguruka, vuga wemye neza. Bureze ni Sobanura nyine nk'umuntu. Sobanura neza, uravuga ngo Bureze Mwana, uramushakira iyo iki? mikino ntukayinzaneyo. Muri ucya ejo bundi warambwiye ngo sini umujwibura, ariko ubu ngubu nanamukora mu jisho. Oya, njye ariko nava mu nzira, chérie. Umugore Watanga n'umugabo se ite? wabagira? Watanga ate? Kagira ngo ni cya gihe, kagira ngo ni cya gihe. Iki ariko? Untunga intoki buri kanya. Bureze Ubundi n'umugabo we. kuki utunga intoki umuntu? Mba nanakwihoreye warangiza. Ibyo Aka rero mbibabwira. cyangwa hagati Oya, bagwane. sha. Kuki utunga mana? Watanze ite? Watanze ikibuga? Ako nawe ngo ugura umugabo, ubundi se nende Uri mujyana umugabo, uri hehe? umuntu ugutunga Wari ugufasha uri hehe? kimwe cyose ngo Wari uri ntabwo hehe? Ubundi reka nkubaze. Noneho wamujyanye byanze. Oliva wambabari. Byanze. Oliva. Umugabo nta posha ari kuguha. Nzibaho Yagiye nawe. Oliva. kubikisha. Oliva, ubundi ngenda ashaka kumubaza. Ese ubundi we aba Uwo bantu Bureze bakeneye ni umwana? uwo Bureze ni Ushaka kumbaza iki? uwo Bureze Ukeneye n'ubu. Ukeneye umwana wanyu? Bureze Ngenda uramushaka? akeneye umwana. Ukeneye umwana wawe? Nibyo byananzanye. Ukeneye umwana se wande? Ukeneye umwana? Narakubwiye ngo ubwiwe n'iki niba ari uwawe. Wintunga urutoki washega y'umukobwa we, umva se. Iki se? Ndagira ngo Sasa rero nkubwire bazabanze babyumvikane. Ndagira ngo wigenda Haboneke mwana. papa w'umwana wa nyawe. Kandi mpari. Ariko se urashaka Niba ari icyo Bureze, wundi? Reka niba ari nkubwire, uyu nguyu, umva. sibyo? Mu Tuza kigaragara muri bose wowe. bamurongoreye nk'umunsi umwe. Njyewe narakubwiye Nazi ngo ni uwuhe mugabo, Umva, njye sibyo? narakubwiye ngo umwana ni njye Batumenye papa wamuzanye, w'umwana, ni njye wamuzanye. azane n'umugabo umwe Urumva? muri abo ngabo tuzi, Niko sibyo? bite Rata baze bafate Bose ngo umwana. bayirinde. Nose ubu ngubu nimuha uyu nguyu, Mu by'ukuri ubundi ntabwo Bureze uri ikintu akazaza urashaka. agashaka umwana Uwo we, mugabo ubundi bizagenda gute? Wowe naza ujye ubanza umuhereze umwana wanjye, sibyo? Wowe noneho Mujyane. umusazi. Wamfashe nta None se n'amashyi. manza wumve njye nkwibariza nawe, ndacyakuba iryo jambo ndacyari kubaza kuva Garagaza cyagiye umugabo hose. wawe umwe muri Papa w'umwana ni uyu nguyu, ni Bureze. Tuhitamo umwe umujyane. Hitamo. Uhitamo umwe Hitamo sha umujyane. numuhitamo ukavuga ati ni Bureze, nge ndigendera. Okay, Ariko hitamo. urayampa ayo natanze yose. Sha, arayampa. Pfa kuba nanjye muzama yanjye. Nawe wahungukiyemo. Mu rukiko. No, oyanjye bazayama, ariko Hano nanjye ntabwo ntabwo dukora. bararera Kare nawe. wowe Nakubwiye ngo hitamo. Wari wavuze ngo Ese undi ntabwo wabaye dukeya ubundi ubu umwana wawe ararira. Cyangwa se muri ubu ama Undi umwana muri ayo we mafaranga agumane na wishyura ririya inzu. pyigo ryiwe ry'umugabo. Canke kure akure hake karenge agusinye kuye Manene kwa Oliver. Shage. Kaguma n'inuza agahambirwa, araguma kwa Oliver yigiza haza se na rimwe. Ni papa umwana azamufashiriza iwawe. Njye se ndi mu rukiko. Arandongora. Azana kurongora. Ndi umugore we, eh? Sinakugira umugore. Ntabwo ariko yafashe umwana wese akamujyana akamurera. Ufite ishyari cy'uko Ni ngombwa ngo atakurongora. amurerere iwanjye. Niko ufite ishyari ry'uko atakurongora. Ntabwo abo bantu babuze ariko bakora ibyo bintu. None se Chérie. uri kuvuga ibiki? Itwarire rwose. Ceceka aho ngaho. Sibyo, itwarire, ahubwo ngiye mwumvikane, Ariko uri buriya mufate mu umwana by'ukuri wanyu sinzi ikintu mugende. Murureka ibintu bive mu kayira mwana, kuko nibyo twanajemo. Iki kibazo gihari, uyu Sibyo se nkubwira ngo Reka gutanga mbabwire. inzira ifatika. Aba bantu Inzira ntabwo ubundi ni bakeneye iyihe? umwana mu Inzira ubundi ni iyihe bigaragara. ubundi? Sibyo, murundi reka Ubundi ibi mu bintu kibazo cyawe tunabirangiriza ubundi mu ahangaha. kibazo None se Aba bantu nta mwana wabo bakeneye mu bintu bigaragara hano gutya. Mwamamagaye kugira ngo nze gukora iki? Uduhe umwana wanjye. Ninjye umufite se? Ariko niwe ugomba kumuduhesha. Oya, reka nkubwire. Si wowe wamujyanyeyo? Ubundi wari kubigenza Nakubajije ngo gake. si wowe wamujyanyeyo? Ubundi wari kugenza gake, niba washakaga umwana ukabanza ukaza ukambaza wowe. None hano waje kuhakora iki numba tutaje kukubaza? Ceceka aho ngaho. Si byo se nkubwira ngo ni Ubu ni igisazi? umugabo wo kurabwira ngo Uru cece. ni urusazi, nyamara nubwo njya mvuga ngo ntabwo ari Namaze umusazi. niba narasari Undi nasarishijwe nawe. Ahubwo wasajijwe nawe muri Rwanda, wasajijwe nawe muri Rwanda, gendarana nawe. Urakwishe. Gendarana nawe. Kumbe. Gendarana nawe. Kumbe niko bagusajije. Ntabwo noneho ntabwo njya nyishyura. Nibyo uba ukeneye ubundi. Ntabwo njya Yaguhaye nyishyura. ibyo ukeneye. Wamaze niba uyishyura. Sha mwana, Ntabwo wiseka ubona mwana mu gusa, ibyo si bikomeye. byo ukeneye. Wiseka mwana mu bikomeye kuko None se, ngenda babaye. ko mwanze kumvikana ngo mumene amafaranga makeya, basi mbahe umwana Ase, wanyu. iki? Ariko nawe wallahi nawe nzabafofu. Wabivuye. Ndi kubinginga ngo baze, sindi kubinginga ngo baze mbahe umwana wabo gutya, baze mbahereze. Ego, Uwahombye uwamuguhaye n'undi ni uwo. yahombye Kandi mama. ntabwo ari kwemera. Umwana wakwemeye ukaza tukagenda bakamuha umwana wanjye. Muze ngiye kubaha umwana wanyu. Kandi Ramboro wemera no niba ari ibintu Oliver ashaka. Ngenda Aya nabimuha mafaranga byose. muyareke, ibyo bintu byose Yemera mubireke, kubyishyura. muze njye kubaha umwana wanyu. Yemera kubyishyura. Uyu niba ari umugabo wawe, muze njye kubaha umwana wanyu. Ntabwo nshaka kandi inyuma. Ntabwo ushaka Njyewe kakujya njya inyuma. kuzana umwana, ntabwo nari ndi kumwe nawe, uri kumva? It's okay. Iki? Kandi ujye wiyubaha Fata nk'umugabo. mikoro yawe Niba uri muri- umugabo, ujye Uretse iryo wiyubaha. jambo. Njyewe Iryo jambo ndashaka rirakomeye ko cyane Oliva, njyewe nk'uko namuhaye umwana ndi umwe, ori tugende ujye kumereza umwana wanjye uriya nawe tuzavugana nyuma ubwo umwana namuzanye, ariko ntabwo Yes, ushaka okay. inyuma yanjye. Oliver se wumvishe ibintu ashaka. Shyira hano. Niba uje uri wenyine uramuha amafaranga Ariko wakoresheje. ushaka Umwana uriya wawe mugabo. mumaranye Uramusinyire igihe ko kingana wamutwaye. gute? Umwana wawe Si amezi mumaranye 3 se? Amezi 3 urumva ari ibintu birenze. Aha. Nkunze ko rwose unabizi, fata mu mezi 3, sibyo? Yari imifuka 2 y'umuceri. Nangahe? Yari imifuka 2 Uretse y'umuceri. akakubwira Gusa uti se? Eh? Gusa wowe. Ni igisimba se? Uriya mwana agiye Umwana wo None se reka nkubwire, none se abarya wenyine? Umwana Abarya w'imyaka wenyine. 2 arya umufuka Imbuto w'umuceri. zigura angahe? Imbuto se, imbuto ni ibiri. Cyane wajya Niba kuzimuha. n'iki se niwe warazimuhaga? Niwajya Washaka umva, kunazimuha. washaka umushyiraho n'ayarenze. Aha kwanza amezi 3 aho yaryamaga bahishyura angahe? Noneho ibyo ngibyo tuna Biriya none yararaga hanze. Kuki utamujyanye mu yawe? Yararaga Kuki utamujyanye mu yawe? Yararaga hanze. Uvuga ngo ndamwishyuza inzu, yararaga hanze. Amagambo n'umugore karavuga. Ushaka ko Ubona nkubwira ubona byose? Ibyo yakugiye agusaba byose n'ibiki n'ibiki ubona atarakugetse ubona atari uwawe. Njyewe ibyo bintu nibabireke. Ariko ikibazo akwanditseho. Nyine uva Ikibazo mu ngewe nyanditseho. Nawe uri injajwe. Ni injajwe utetse ko kari byo nkubwira ngo uri urusazi, ni injajwe ute? Ni amazi. Rebara. Bajyana yari ibitsere yacaze. Umva nkubwire rata. Njyewe ayo mafaranga nibayareke, mu bigaragara nta n'ikintu nzabona pe, niba rugomba narahomba. Oya, ntabwo Ahubwo wahombye. uko muri babiri. Ntabwo wahombye Uko kuko muri ngewe ndahari. babiri, uko muri Amafaranga yanjye, babiri. amafaranga yawe ngewe nzayaguha. Uko muri Ahubwo, babiri. Umwana wanjye ari hehe? Uko muri babiri, uyu ni umugabo wawe yarakubyaye. Nyene emera kimwe. Emera yego cyangwa wowe. Mushogoshere muzajye kuba umwana wanyu. None ujya kumuma, ntabwo nshaka kujyana Tugende. Right now, muzajye kuba Tugende, umwana wanyu. tugende. Aho gusinyire ko Ntabwo wamuhaye. ngendana nawe wowe. Utazagira ingaru za burezi. Agendana nawe se urabona Njye- ngewe sebetse wa mukecuru. Ntabwo njyana nawe. Kandi mpamagara mudugudu mukazana nange, none azaze kunshinga hejuru noneho Mwana ngwino. mwana muru nge ninongera Azaze. kuza hano ngewe Azaze. Ninongera kugaruka hano. Ukuntu uba wikarakasa we. Shareka muri Murakoze. aba bantu bafite kumvikana. Wikarakasa. Mumbare. Mumbabarire njye nigendere. Urashaka no kunkubita noneho? Mumbabarire njye nigendere. Mbese ubu tuvuze iki muri iyi minota yose? Uzi ko umuntu ashaka Kwanza akishakira, uw'iki sawa? uzi ko umuntu yishakira akishakira n'ivu. Iyi waramaze. Ubu nk'uwo ninde yakujyana mu rugo ukavuga? Waramaze. Ninde mbwira umugabo yakujyana mu rugo ngo ajye kugutunga? Genda gato. Uzi ko wamutwikira mu nzu? Buriya nari naragiye ute? Cyakoze muri yarabeka wa Gutancira mu Namaze. maso. Nakwiyamye nawe, umva. Kugera hirya. Ese uri mu Umwiyemezi. Umva. Umukire. Uretse Akore. Cyangwa mbegeranye sha, mbegeranye. Twegeranya se kubera iki? Burenze. Caranga. Icara, izo ntambara sinozikira. Wetse nkabegeranya. Izo ntambara Twegeranya kubera iki? sinozikira. Waje kwicara. Urabizi ko Wakwajyanye. nahita mukuramo umwuka. Nawe urabizi ko nahita mukuramo umwuka. Ubu niyo mpamvu watumye nicara hagati kugira ngo hatavuga Uri iki. umwana wambabare mwana, tukagenda ukaduha umwana wawe. Ntabwo namuguha we. Igaramu. Kuko erega najyana Igaramu nawe. wose wawe. Ntabwo Gutyo najyana uvuga nawe. Blaise nawe akeneye umwana we. Mwana, hari igihe Nawe ndi guseka ukeneye uku umwana kandi wawe. ndababaye. None se- Namenya none se umwana bareka nkubaze. wande Uyu nguyu hagati yanyu. umwanditse kuri uyu nguyu, sibyo? Umwe ngo wasanga yanditse kuri uyu yarabyawe na Blaise, ni urugero. Niba ni urugero, Blaise baryamanye kuwa gatanu, uyu baryamana ku cyumweru, uri kumva? Ni urugero. Umwana wo ku Blaise gatanu. ahita atangira kumuca amazi. Umwana wo ku Yamuteye kangahe? inda. Umwana wo ku Sibyo? kangahe? Uyu nguyu ku cyumweru bamubwiye yuko kabaye, ati njye nta kibazo, ahita avuga ati wa wundi wa mbere ndabona atangiye Nzajya ntangiye mpora kujya cyane amuhamagara agakupa telefone. Uyu nguyu ahita abyemera yirukanka, reka abe ari we nandikaho umwana. Nyuma se akajya kujya ababitendekaho bose. Akajya abitendekaho Ntabwo bose. ubizi ko Ubusambo, gushaka amafaranga. Ubusambo ni iki? Sibyo? Niba Blaise ajya amuha n'ibyo Abo bibiri, Surenze njye we ntabwo ni igisambo mbizi. kimwe Uyu nguyu ni igisuma. yemeye yuko Ni igisambo amwishyurira ari stock. wowe. Wowe uri igisuma Akamwishyurira kimwe inzu, kimwe uri kumva? Nakwibye iki? Niyo mpamvu Uzi ko n'inzu ukodesha uzanayigurisha, uzi yuko ari iyawe. Namaze. Repubulika kwishyura igihe itanu ukaba mu nzu ya Yego, ya bibiri y'20,000 sha. Umuntu yishyura iryitanu. Kandi nabwo bakayibanamo na Blaise. Ubu se murara Namaze. murara hera. Wowe wishyura amafaranga avuye hehe? Niba mba mu nzu ya 20, Murara. ayo mafaranga urayampa? Nta Yamera hehe? Ni iki cyerekana Murara. ko tuyampa? Inzu ya 20 murara he muri bangahe? Namaze aho ndara hose rero, twarara mu giti. Niko. Ntabwo Oliver, ikintu ujya nakubwira, wicare mu rugo witurize ibyo wabemereye. Shaka nkubwire, Umuntu azaba mu rugo iwawe aza witabaza ubuyobozi. Mwarasibye. Oya mwana, njyewe ndashaka umwana Amaherezo wanjye, n'umwana umva. wanyu nzamujyana mu Umva se kigo uri- cy'imfubyi kuko nta Urakira babyeyi kumujyana agira. Ariko se waretse mwana Nta kugenda? babyeyi agira. Fata, fata. Oya, buretse ariko kugenda. Genda. None Wamubwiye mwana ntusa agahagarara. nkubeshye, yagiye gushaka ibipapuro byemeza kujya kureresha umwana, ngende mutanga. Yo kubitaba. Asa mwana, urabona njye Sinzaguma urabona ejo kurera bundi mwana, urabona uragira ngo Uyu ndasubire mu mwana nawe naguha Ndasubira chéri, nawe uragira ngo ndasubire mu zana kazi n'umugore wawe niba koko Njyewe wumva ntabwo nshaka ko warateye uyu mugabo inda, anjya inyuma, uzane sinshaka umugore ko unjya wawe inyuma muze wowe. Namba umwana wawe. ugomba kuganira n'uyu nguyu. Muze umwana wawe, Wowe urutwara cyangwa umwe. se niba uzi ko Ibiganiro byawe n'uyu Blaise nguyu ari we umugore wawe. waguteye Iyi inda, mbabura se urabona wowe ugenda uzane mwaganira. Blaise Nyine mbahe nakubwira umwana ngo wawe. ntuzanjye inyuma, niba Hari ntabwo ikindi? ntuzanjye inyuma, n'ubu se ubona Reba azagutwika. ka gasuzuguro k'abantu bajya bavuga n'ejo bundi, reba. Uzajye kurega. Reba kari kuntunga intoki. Uzajye Namba kurega. ntabwo reka kugira ngo mutaza Mureke njye guserera, reka nigendere, dusoze ikiganiro aha ngaha, wenda tuze kuganira nta kamera iriho, wenda twese tubafashe tuganire None se byinshi urumva cyane. uwo nguwo mwakumvikana gute? Ubundi uba wanyweye tunuri, uba Nta wanyweye. kibazo. Bene wanyu. Mwakoze kuduha umwanya, namwe mwakoze kutwumviza. Kuraho kamera mwana, kuraho kamera. Kuko Kuko mwana, njyewe iyo mikino yawe Nawe ndakwiyamye. Kubita. Ntazagukubita ino mikoro mu gahanga ukagira ngo- Murwane, murwane. Uretse ntanayigukubita. Akira, ahandi akira, nigendere. Fata amamikoro yawe. Ihutira, n'inkweto Usigarane n'abagore n'abagabo. Reba, reba, reba nk'ibintu uba ukoze utumye batagira. Nungubita nzagukubita. Nungubita nzagukubita. Buriya byagenze gute? Ngo babonye ijambo, ngo babonye ijambo. Bihunguye sha. Uragomera kuvuga ngo ngo nukubita nzagukubita. Kuraho kamera mwana, kuraho kamera. Ramba, reka tuze tubiganire Mwana, kuraho kamera. oya.